Ukubitwa n'inkuba nyakurebe mu nyoyo irimo irareba ubu ntabigu. Oh my God. Wega mpaca rero. Ngira mukuru. Uyu mushinga twize, nizere ko utaza kuntenguha. Mukuru wa ntango nagutenguha. Ubu ngubu ngiye kuba ikimuga mbe n'impumyi. Impumyi ariko ntango yakubera. Gute uvuga ko impumyi itambera? Impumyi ahubwo ntango yakubera, ahubwo bikimuga kugira ngo umuntu abone aho yaguhera agufasha. Reka ahubwo byose mbibe bimpumyi mbe n'ikimuga, kuko utamfashije ko ndi ikimuga azamfasha ko ndi impumyi. Mukuru wa nibwo mbibonye kuko wowe ufite ubwenge. Mukuru wanjye wa wundi washizeho ikindi gihe, sinzi n'igihe yagendeye, sinzi imbara na dutorotse, we yari igihwinini mu mutwe, yari debile. Nkaze gutyo mbanze ndebe awawawawawa, ndakaze kabisa. Reka nkubwire rero ukuntu bimeze ubu tuvugana dutangira akazi. Ese ubwo mukuru wa uraho utaramenya ko akazi kwakagezemo? Tayari akazi kwakagezemo, iyi ahubwo igisigaye ni uko bataraguha. Oya, ikibazo si uko batarampa, ni uko nanjye ntawe ndasa. Ahubwo reka ntangire gusa, sibyo? Rero wa wundi rero naje rero kugira gusabiriza rero ndi ikimuga. Ese ubwo mukuru ibyo bintu uri kuvuga birere cyane, aho kuvuga ngo rero wa muntu utareba arabasaba, ni wa wundi ubana n'ubumuga, ni wa wundi utabasha gukora. Urabyumva? Wabyumvishe? Bisa n'utwumva. Rero wa muntu ubana n'ubumuga rero utabasha no guhinga arabasaba. Avuga ngo rero wa muntu ubana n'ubumuga arabasaba. None se njye simbana n'ubumuga nyine? Urabona se nta mugayo? Rero wa muntu w'ikimuga arabasaba. Naho ko bavuga wakimenyeye, bavuga ngo rero wa muntu ubana n'ubumuga arabasaba. Urabyumvise? Ubisubiramo twumva. Rero wa muntu ubana n'ubumuga arabasaba. Iyo uvuga gutyo se ubundi ngo bahita baguha, uvuga ubu bahise baguha, uraje ureba ko abantu batuza. Rero wa muntu. Icara ahangaha, icara ahangaha, icara ahangaha. Gusa. Icara ahangaha, icara ahangaha. Twegere hano ku Icara ahangaha, kadunduzi. icara ahangaha. Rero wa muntu ubana n'ubumuga, ntabwo mwambonye naje. Uyivuga ngo ni kureka, wowe ujye uyamereza nyine wowe mba. Kubera ari njye wamugaye ninjye bari buyahe. Rero wa muntu, ceceka nisabiririze. Turashize. Wa muntu rero ubana n'ubumuga. Naho ko bavuga wagihuye n'indi, uvuze gutyo nawe bakwima. Umuntu usaba barategeka se ubundi? Uvuga neza, ureka kuvanga ati usabiriza utegeka, urategeka se? Urabona ufite amagambo yo gutegeka? Igicucu gusa nyine, ntabwo barakubona, nibakubona baraguha. Nose ubundi urabategeka, uri kubategeka ra? Umva petit frere, ntumenyere kuba naje hano nje gusabiriza, umenye ko amafaranga bari bume ntari buyarye njyenyine, si turi buyasangire. Ehe, uri kumima rero ubivemo. Njye se uragira ngo uramime njyewe ko nirira ku ishuri? Ko ku ishuri uryeyo saa sita se no ku mugoroba urahari? Turashize none. Umugoroba njye nta kibazo, ndarya byinshi. Wakicucu, ushatse kuvuga kuri burire rimwe se? Cyane rwose, ibyo nzaba narariye icyumweru cyose bizansayidira iminsi 2 yonyine. Weekend uzarya hehe? Ibyo nzarya icyumweru nibyo bizansayidira. Se buri joro ko nkwerekeza kuri wese uba ugiye gukora iki? Wenda ntabwo ari ibyo ngiye kurya. None se nyine wanywa utariye? Uri imana se? Wapi, ndi umuntu uguhahira. None se ntabwo urya ku mugoroba utashye uvuye ku ishuri? Ako rubanda muzi kwikina. Ubu se uje gusabiriza ufite ibyo kumva? Ni ukugira mbone ibyo kuguha, kuko ibyo kuguha aka kanya byo ntabyo mfite. Wabikora hehe kandi uba uri gusabiriza? Petit frere, ntumenyere, ni ubwa mbere ngiye nje gusabiriza. Uje gusabiriza ubwa mbere? Ubwa mbere se ukaba uzi guhina ukuboko nk'uwaho bagutemye? None urashaka kuvuga ko mfite ubunararibonye mu gusabiriza se? Ubu ntarabibonye gusa, ahubwo uvuga ko uri impuguke muri ibi bintu. Ako garafurika, nkubaze ikibazo. Ngaho mbaza. Ubundi ujya uryama? None ntaryama sinjya ukorosa ku mugoroba? Nose ko ndyama inzu nta kintu kirimo, nabyuka ngasanga harimo ibintu, biba byavuye hehe? Ni abaturanyi baba bimutse bakansigira ibintu ngo mbibabikire. Hanyuma se babura kugusigira imisambi n'ibibido bakagusigira ibyo kurya ra? Uyobewe inzara yawe se? Inzara yanjye se niyo basigiye ibyo biryo cyangwa ni wowe? None se nimbiteka se wowe uri bubirye? Ndabirya nyine, si wowe uba wabitetse? Si wowe se ubiteka bitari buribwe? None se nyine menya nyine, ahubwo mba nakoze ijoro. Ukora ijoro nyine, ubwo urara wiba abaturage? Wapi. Si ukugira ubeho se? Nta kintu kibabaza no gupfusha umuntu ahagaze. It was at this moment. Mugera ubimumye imana, dore umuntu. Ariko ndabimumye ndi kureba. Hari ikibazo se? Kugira amenye umubare wayo baguhaye. Wa wundi rero w'impumyi rero n'ikimugara basaba rero katari kuza. Baraje, komeza wirambire. Nuze yego, naje rero, uriya turayamukuraho. Wa wundi rero utareba w'impumyi w'ikimugara basaba umusaku uba ugiye nta n'irisambaru usize se. Uvuze ngo? Mfashe wa wundi utareba narabasa. Ngo ntabwo ureba? None se undebesha iki niba utareba? None ibyo ubikuye hehe ko ari njye ukubonye, ko ari petit frère ukumboneye? Nibyo rwose, ninjye nkubonye, ntabwo ari kukubeshya. Imana irarema. None se muri gusaba muri babiri? Ndagazwe ninde se wakubwiye ko ngiye ndi gusaba? Ahubwo n'uyu nguyu uri gusaba w'ikimuga. None ubwo niba umbwiye ko ari uyu nguyu uri gusaba, ubwo wowe uri aho ngaho ukora iki? Namubereye ijisho. Aha ndumva mwarabonye umwuga. Ahubwo akambareke nigendere. Umusa, none se nta n'ijana se? Sha, butekamutwe bwanyu twarabumenye. Uzi ko yatuvumbuye? Ni Mwana. wowe ujya winini wabyigize. Gute se? No se sinabaye impumyi se? Iyo uza kuba uri wabaye impumyi baba baduhaye nyine, niko utabaye impumyi ya nyawe. None se nyine uko ubizi ndi ya nyayo, si ubutekamutwe turimo? Ahubwo uriya mujama yatuvumbuye. Yatuvumbuye kubera ubugoryi bwawe nyine. Nyine ibi tunabireke mwana, dushaka undi mushinga. Yuuu, uri kumva twagira ngo. Uyu uwo mushinga tugiye kugira urimo amadolari, nta nubwo noneho ari ugusabiriza. Mbaza ngo ni uwuhe? Ahubwo haguruka, haguruka twigendere. Utarambaza uwo ari we? N'uweze unyibwira, mfite amatsiko. Muri Aziya si bagura abana? Nimba babagura se? Ngiye kukugurisha nyine, nturi umwana se? Noneho girlfriend, nawe utangiye kunshaka, ushatse kuvuga ko ugiye kungurisha? Ubyumva se? Si wavuze se ko nzi ubwenge kurusha mukuru wawe wa kera? Naho mutaniye. Yaba tudatandukanye aba yarakugurishije nk'uko ngiye kukugurisha. Aho mutandukaniye niko we nta bwonko yagiraga, ariko wowe urabufite, ariko nta bwenge ugira. Nyine uzi impamvu nshaka kukugurisha muri Aziya se? Uratoroka. Ndatoroka se? Wanjye kukugurisha ntabwo watoroka. Nese ngewe bangura hari ubwo ndi umwana? Niko ubwonko bwawe butekereza. Nyine bagura abana batoya bari mu Si myaka munsi y'imyaka 20 se? Akareka, ntabwo uzi ko 30 nyirengejeho 3? Ariko uzi ko nshashishije batabizi, niyo mpamvu banze kudufasha kubera wowe. Sha, upfusha ni bibi. Haguruka dutahe ahubwo, haguruka. None se aho gufasha umwana ntibafasha umusaza? Bafasha umusaza? Eh. Umusaza se ugeze mu myaka 33 aba atazi kwikorera? Eh, ngaho dutahe. Hanyuma urarya iki uyu munsi? Ndajya gusabiriza. Kandi batwimye? Ntabwo ndi busabiriza aha ngaha. Cyangwa hari ahantu habaye igikwe sha? Tugere cyangwa tujye kukivumbura, akazi se? We naragutinya, uvumba no mu kiriyo sha. Aka ko gatekerezo niko naringize mwana ko kukugurisha. Wese ko natakujyanye kukugurisha? Nuko nkuruta. Uranutse se undusha ubwenge? Wapi, bagura abana. Nta mumaro ufite ariko nawe. Ntagira umumaro se ntiwaje kundiraho? Bana ubumuga, dore umuntu wajya winini. Ntabikubwira cyandiraho. Wa wundi rero Turashize none. utareba rero n'ikimugara basaba rero. Umva, uyu we namukubise ijisho kare, amafaranga do aramutembaho. Ikimuga nyine, ikimuga. Wa wundi rero ubana n'ubumuga yavunitse atanareba arabasaba. Nenga sinzi gusoma kandi narasibaga kubusoma. Mushuti yanyuze he? Wa wundi rero arabasaba. Se ntabwo areba koko? Ntabwo areba. Kwamba mwagendesheje mwokagira imana mwe. Ariko twebwe buriya abazungu b'abanyarwanda, twebwe ntabwo tujya tugora ubuzima. Ubundi njyewe munanzi sha, njyewe ndi umuhanzi sha. Bakwita nde rero? Sha, njyewe ndi umuhanzi, ntabwo ndi umuzunguzayi, kandi abahanzi dukunda abantu, turafasha rwose. Witwa nde izina ry'ubuhanzi? Izina ry'ubuhanzi ni Buyagari. Dufashe rero. Nze mbafashe pe, kuko ndabona ubu wabuze igice cyo kwiyogoshesha. Yego, yarakibuze igiceri cyo kwiyogoshesha pe. Ahubwo siko mbona wakutse amenyo nyagukukwemo umutima we. None se garafure, ko nagusabaga inkunga y'amafaranga ukaba uri kumi y'ibitutsi? Ubwo ndagututse? Sha, icyo cyaha Imana ikimbabarira. Sha, Mana yo mu ijuru, mbabarira icyo cyaha cyo kutuka iyi mbwa. Wambwa. Nako naba nongeye nkututse. Ahubwo Mana mumbabarire pe, mwese n'Imana mumbabarire, ntabwo muri njya nukana. Twebwe abakene nuko tubayeho pe. Ariko garafure, uyu muntu namubonye ni umwana mwiza, afite kudufasha. Rero nushaka unuke, ariko umfashe rero. Sha, kubafasha ho ndabafasha sa, abakene turi abana beza. Ahubwo ko ngufashe nyibyibuka ntavaho mbyibagirwa, dore ko abakene tuba dufite stress nyinshi. Nafasha, ntabwo nakanga kubafasha rwose. Njye ndi umwana mwiza, muzabaze, ntabwo njya nanga gufasha abantu. Akira mbahesha. Zana iyo ya 2. Ziko umukubitwa n'inkuba nyakurebe mu nyoyo irimo irareba ubu ntabigufa. Run. Oh my God.